itariki ya 1 Gashyantare, ubwo u Rwanda rwibuka intwari zarwo. Uyu munsi Abanyarwanda bo mu byiciro bitandukanye, yaba hano imbere mu gihugu ndetse n'abari hanze, turi kwibuka intwari z'iki gihugu. Ni muri ubwo buryo rero hanateguwe irushanwa ryo kwibuka intwari z'u Rwanda, aho amakipe yabaye ane mu mpera za shampiyona iheruka. Ubwo ni ikipe ya APRFC ndetse n'ikipe ya Rayon Sport, Etincelle ndetse na AS Kigali. Imikino n'izindi match zabaye muri kino gikombe cy'intwari, twavuga ko hari undi Da Silva dushobora kubona, FM. Bigendanye na speed ya Mugisha Gilbert, bigendanye na speed ya Sarpong, uyu muhungu mu gihe yaza gukinana na bagenzi be bishobora kuza gutanga amahoro. Etincelle yose yarahuye. Ubwo rero tugiye kureba mu kanya umukino ugiye kuba aha ngaha. Uyu mukino ugiye kupira ni uwo kurengurwa na Rusheshangoga Michael. Michael arimo arashakisha Bigirimana Isa, bamushyira hasi. Ni kufura ikipe ya APR hano, kufura y'ikipe ya APR FC hano, kufura y'ikipe ya APR FC hano igiye guterwa na Mwenyewe Hakizimana Muhaji. Iyo mvuze Mwenyewe, akenshi mujye mwumva ko azwiho gutera amakufura, ni kabuhariwe. Kufura, Muhajiri ku mupira, nimero 10 mu mugongo, Hakizimana Muhajiri. Ndabona abasore nka ba Amurani Nshimimana bamanutse, abasore barebare APR ifite, abasore nka ba Mugunga bose bamanutse. Yahekebye Muhajiri barayizamu. Iyi ni umukino w'ishyaka pe. Umuntu arafata umupira, ikipe yose ikamwirundaho. Umupira urimo ishyaka ridasanzwe hano, umupira urimo Ndakubwiye ngo Teo, reba reba, dore hano byatangiriye. Donka Prosper aryama, ariko umupira awugarura, birangiye awuteza ibirenge aryamye hasi. Hanyuma Masita awufashe ahura na Butera Andrew, baragundagurana. Butera awufashe ahereza Rafael hariya, birangira Butera awubambuye. Aho bambuye ahita haza Masita, arongera arawumwaka. Urabona ukuntu yamwatse Masita, ahereje. Urabona, uretse ureba ahantu habereye agakoryo Sarpong. rero. Michel aramwirukankaho, Reba. abaraguye Michel ahangaha. Muhajiri na ako Masita nawe yakoze ahangaha. Masa bakubitiye re. Master cyangwa se Mugisha Francois. Sport n'ikipe ya APR FC. Yagihanga Bigirimana Isa, Bigirimana Isa arinjira, Bigirimana Isa arabacenga, arahereza Ndego. Savio! Nshuti Dominique Savio! Kwa cyiza cyane! APR FC igitego kimwe. Box akomeza kugundagurana, arangije atera umupira, atera ashashe amano. Nshuti Savio nawe wari wamaze umupira neza, araza atambikaho ikirenge cy'ibumoso. Igitego cya mbere kiba kiraryoheye ku munota wa 28, APR 1, Rayon Sport 0. Umusore utanze umupira mwiza cyane w'amazi kuri Savio. Savio ntibaza abayobozi b'ikipe ya APR. Uyu nguyu ni afande Mubaraka, Mubaraka, umuyobozi wungirije w'ikipe ya APR FC, yahoberana ni afande Musema na kweli. Fande Musema kweli, perezida w'ikipe ya APR. Igikombe cy'umwaka ushize n'ubundi cyari cyegukanywe n'ikipe ya Rayon Sport. Ikosa Rugwiro Eriva akoreye kuri Gilbert, umusifuzi Samu ahita amwereka ikarita y'umuhondo. Ikarita y'umuhondo kuri Rugwiro Erive ku munota wa 34. Aya, ubwo bivuze ko na Rugwiro kakozwe kare batwerekaga. Hanyuma irindi ikosa rikozwe na Rugwiro muri kano kanya, ashyira hasi umusore Gilbert, ubona ahita ko ahabwa ikarita y'umuhondo. Rugwiro ugomba kwitonda kubera ko mu mukino uba ushize yahawe ikarita y'umutuku. Cyane. Uyu mukino ntabwo ujya upfa kurangira gutya gusa, nta karita y'umutuku Umukino ushize itanzwe. ngira ngo yakoze ibyo bita dégagement, ariko adegaje mwe bita ngo kwiboronya, akubita umugeri mu gatuza witwa Sefu, ahita yerekwa ikarita y'umutuku. Urabona ko rero uyu Rugwiro Herve n'ukuntu akunze gukina ari kuri tension iri hejuru cyangwa se n'imbaraga nyinshi cyane n'umuhati, kubona ikarita y'umuhondo hakiri kare rero biramusaba kuza kwitonda, kuko uyu ni umwe mu bakinnyi bakunda kwiyangasha cyane, bagira excès d'engagement. Ubwo we n'uwitwa Manzi Thierry ku ruhande rwa Rayon Sport, bose bitonde. Cyane. Bose ni abakinnyi bakina muri axe cyangwa se mu mutima w'ubwugarizi bw'amakipe yombi. Bamaze kubona amakarita y'umuhondo, biraza kubasaba kwitonda. Biraza kubasaba kwitonda. Iyi ni kufura. Ndabona Manzi Thierry ku mupira nka kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport. Manzi Thierry aritakuma, subira inyuma. Manzi Thierry, go! Wapi, mpira uranga, mpira wanga kwinjira, mpira hariya barawamurura. Ngo ni umupira yari ateye, ariko unyura mu bakinnyi ba myugariro w'ikipe ya APR ndetse n'abataka bari bagiye mu rubuga rw'amena mu ikipe ya APR. Umupira ugera ku muzamu Kimenyi usa naho umutunguye, ndetse ari nawo mupira widuna. Nuko Imana yagize nuko ari wa mupira waje usa naho umutumbereye. Iyo uba ari wa mupira wo mu mpande, byashobora kumugara, kuko burya ku bazamu umupira widunda ubwo aca bugufi akawufata n'amaboko yombi, ushobora kuba wese uzamuka rero ukataha mukubita kuko kuko burya ni umupira wamugezeho baze kwidunda. Hagati aho rero, umunyezamu Kimenyi Yves akaba arimo guhabwa ubuvuzi, ariko no kugira ngo agira amanota 5, hakarebwa umukino wahuje aya makipe yombi kandi yaranganyije. Ubwo hahita harebwa ibitego, bakareba ibitego buri kipe izigamye, kandi Rayon Sport yabizigamye. Kugeza ubu ngubu Rayon Sport izigamye ibitego 2, kubera ko ubu ni ukuvuga kimwe. Ngo kuko yamaze kurya igitego. Nyine uri kuvuga, ariko uri kuvuga ibyo iramutse yanganyije. Ubwo tujye kubara yanganyije, bagiye tujye kubara amanota yayo na AS Kigali. Kuko yatsinze ibitego 2 Etincelle ku munsi wa mbere, mu gihe icyo gihe Etincelle, ikipe ya AS Kigali yo yari yatsinze APR 1. Urumva ko iyirusha igitego 1, ko umukino w'umunsi wa kabiri amakipe yombi yanganyije 0-0. Yes. Kufura ikipe ya Rayon Sport, utanga ikebye imbere y'izamu, ariko umupira ujya hanze hano. Umusore Rayon Issa Sport irimo Bigirimana akaba gushaka wohereje kwishyura hanze. byanze bikunze. Uyu ni umwana ikipe ya APR yareze, ariko aravuga ati: "Ngiye gushaka akazi muri Rayon Sport." Imbere y'izamu biracyakomeye, ariko umunyezamu Kimenyi Yves awufata neza. Ukareba ese uyu ashobora kuba ari we wajya kumusimbura cyangwa Katuro rero utanga aritakuma, arawurengura imbere y'izamu rya Rayon Sport. Nini umusore ahangaha Rusheshangoga Michel, ariko umupira arawurenguye, birangira urenze. Muhaji yagiye ripasi, umupira muremure, Muhaji aracyawufite ariko yasohotse. Mazima Andre umupira awukuraho neza cyane. Akazi keza, akazi gakomeye iyo gakozwe. Yibeshye kaguma mu izamu cyangwa akagira hesitation agatindaho n'isegonda yaragiye rimwe. Kukabona Muhajiri Cyane. abamutsinze igitego cyiza cyane. Yagiye Da Silva hano, Da Silva ucenga ahangaha, ashaka umuntu umupira, hindura umupira hano. Sefu, Sefu arimo arashakisha kwa Donka Prosper. Reka turembere izamu rya APR, birakomeye hejuru. Abareba bose bahagurutse kuri combinaison nziza cyane yari ikozwe ahangaha n'abasore ikipe ya Rayon Sport, bahanahana imipira myiza cyane. Hindura umupira imbere izamu, ariko Sarpong Sefu. Ni Sefu, ni Sefu. Sefu ariwe akaba ari nawe ari mubare w'abakinnyi. Katurora imbere izamu rya APR, birakomeye, aragushota. Biracyakomeye hano. Reka turore umupira kwa Master, hindura umupira imbere y'izamu, mu gihe hongeyeho iminota 2 gusa kugira ngo amakipe ajye kuruhuka. Reka turebe ukuntu bigenda hano, ariko bawutakaje abasore. Amakipe rero akaba agiye kuruhuka, ikipe ya APR iyoboye n'igitego 1-0 bwa Rayon Sport, igitego cyatsinzwe na Nshuti Dominique Savio. Ugerageje kuduha ishusho. Ku mukino nk'uyu nguyu, Eddie, iyo washoboye gutsinda, iyo washoboye kubona igitego, iyo byose hari ha Natwe nyuma y'akaruhuko k'iminota 15 ngo tubagezeho Akazi neza muri ino minsi. Kugeraho n'ibikombe bibuze guhabwa amakipe atandukanye ari buze kuba yabitsindiye uyu munsi. Umupira kwa Master, Master ashaka Mugisha Gilbert, Gilbert Mugisha, Mugisha Gilbert akina ntangaha na Rado, Rado na Gilbert, Gilbert ahindura umupira imbere zamu, biracyakomeye, shoti Donka Prosper, ariko umupira utera hanze. Umupira utamu Gusa ni umukinnyi mwiza ukina atuje, ubona ko agenda azamura urwego, ariko ntabwo yari yatangiye kureba mu izamu. Ari rero yashatse gushota uno musore w'umunyagana Donka Prosper ku mupira. Ariko ngira ngo akoreye witwa Rusheshangoga, akoreye Rafael da Silva, amuteye umuserebeko, ariko wa muserebeko w'inyuma umupira ntiyawuhamya. Umusifuzi rero Sam yemeza ko ari umupira w'umuterekano. Kufra navuga ko iri muri metero 20 cyangwa 21, ni za kufra nziza kuko iyi yari umupira contre attaque nk'uko ubibona yari agiye. Umupira yawuhushije aho gwakubita. Iyi kufura ubundi bisaba Amahirwe abahanga mu menshi kuzitera. cyane iraterwa na Rutanga. Kuko niwe ujya ukunda gukina tuno dupira. Cyane. Kandi si yakunze APR yarazitsinze. Yigeze kuyitsinda. Uribuka Emery mvuye kure. Byari mu gikombe cy'Agaciro. Ngira ngo, aribwo Olivier Karekezi gifata Rayon Sport. Nibyo. Aribwo Rutanga akinnye na APR bwa mbere nyuma yo kuyivamo, we na ba Yannick Mukunzi bafite amashagaga akomeye cyane, bashaka kwereka ikipe bavuyemo yuko bahavuye ari abahanga. Icyo gihe umuzamu Yaje yavuye kure. gukeba ku fura nziza cyane yari inyuma ya hano gato y'umupira uteretse. Reka turebere ko ari Rutanga itera, yasubiye inyuma Rutanga, ndabona Rutanga, nkabona Sarpong, ariko bisa, ariko baramukwena rwose, turayamuruye, baramukwena Michael Sarpong. Ubundi bakunze kwita izi kufura. Balotelli, baturayamuruye. Kufura Theo, izi kufura ziri bene ahangaha nta gushyiramo imbaraga hano, icyo ukora agapira gusa. Rero akaba ari Ndanda Alphonse, umunyezamu w'ikipe ya AS de Kigali, n'umuhungu we. Barabaze ko Neymar ari umuntu wakorewe amakosa menshi, ariko muno mukino Gatureye kufura igiye guterwa na Rutanga. Rutanga yahita imbere izamu rya APR, ishyira umupira ku mutwe wa Noriko Kimenyi, umupira awufata awubika mu ishati. Arawumize. Sipariko APR bawuvanaho. Muhajiri ashakisha Bigirimana Isa, Bigirimana Isa yamunyuzeho, arakuroba kuruha. Iriya geste y'umuzamu ni nziza cyane kuko itumye uno musore aterana umupira igihunga, umupira ujya hanze. Kufura y'ikipe ya APR FC ahangaha, kufura y'ikipe ya APR FC ahangaha. Haya, abafana bahagurutse, ibyishimo ni byose, bari mu gicu. Abo ni abafana b'ikipe ya Ariko harimo APR FC. n'ubwoba ko bamwe urabona ntabwo bizeye ko amanota barayabona cyangwa se igikombe Ase barakibona. wakizera ute ufite igitego 1-0? Hakiri iminota- Ubu uyoboye, ariko icyizere kiba ari cyari iminota myinshi cyane. 29. Iyo Cyangwa minota ni se myinshi, irenga, n'ibitego ni bibiri myinshi cyane. byaboneka. No mu munota umwe bibiri bibiri biraboneka. Ikipe iva gukora ikosa, indi ikarikosora, byose biba bigishoboka ahangaha gusa. Ariko nyine uwagutanze gukoramo burya aba akuyoboye, kandi burya kurya ni kare. Reka turebe rero ko ino kufura iterwa, yayikebye, fata umupira ahangaha. Yo guterura y'ama contre-attaque. Arayohereje kweri kweri. Reba. Ubundi byari byarangiye. Muhajiri ni mubi cyane kuri kufura, yari yayikebye. Dore umupira wakataga. Umupira arawukubita, urazamuka, ukubita Dore yari urupoto hejuru. Waji, dore yari yagiye guserebura. We tayari Kandi barimo baripresita bashaka igitego, ariko bikanga. Hano reka turebe ko bikosora, ariko APR kiriyaringa neza, ikiza izamu neza mu by'ukuri. Umupira kwa Butera Andrew, Andrew Butera, reka turebe Tona Isa, Isa yamwinjiranye, aragushota, shyira umupira hanze. Mazimpaka Andre. Mbega contre-attaque y'ikipe ya APR hano! Izamu rya Rayon Sport muri ino minota. Yahiteye Muhajiri imbere y'izamu, ariko umunyezamu bamusunitse no gutereka imbere y'izamu rye. Mazimpaka Andre. Rutanga, Rutanga aragiye, arashaka kwinjiramo, Rutanga arinjira, ariko arawufata Kimenyi Yves, yashakaga Sarpong hariya neza neza, Sarpong ari ku izamu, ariko Kimenyi umupira arawuzimya. Ubu ni uburyo bwagiye buboneka cyane, APR irimo gusatira ikipe ya Rayon Sport, Bigirimana Isa, ariko bikarangira Mazimpaka Andre yakoreze akazi gakomeye mu by'ukuri muri uyu mukino. Urebye arimo arakina neza Mazimpaka Andre. Nibyo. Arakora ama sorties meza. Bajya bavuga ngo ukosa niwe ukora. Iminota rero ni itatu y'inyongera, ubundi tukamenya ngo Kwa na Manishimwe Mangwende kwa Iranzi, Iranzi, Iranzi mu kibuga hagati, agundagurana na Masa, umupira kwa Bukuru, umupira mu kibuga hagati, Imurani akaba awushose kuri Bukuru, umupira ukarenga. Dore ngo rero umusifuzi Samuel Uwikunda yatangiye kureba ku isaha, amasegonda atanabura, umukino ukaba urangiye. Kugenda gute? APR irabaho gute? Nko kuri kabiri ho ntabwo bizabagora cyane kuko Rusheshangoga arahari. Ariko ndetse ntagifite imbaraga nka za zindi za mbere. Arazifite, Rusheshangoga aracyafite imbaraga zo gukina. Ntabwo ari umukinnyi mukuru byo kunanirwa gukina, aracyari umukinnyi muto, ni génération ya vuba, ntabwo. Arasaza cyane, ashobora kumusimbura, ariko still nawe azaba akeneye umusimbura. Nibaza ko Denis ashobora kuhakina, uyu musore wavuye i Bugande mu ikipe ya KCC. Rukundo. Niba nibeshye, Rukundo Denis ashobora gukina yunganira. Ahubwo ngibaza ko ikibazo kizaba kuri gatatu, ariko ejo bundi muri iyi minsi kugeza ngira ngo itariki 10, APR FC nayo yemerewe kugura nk'uko andi makipe yose yemerewe kugura abakinnyi. Izongeramo imbaraga rero, kandi abakinnyi barahari, zashaka ababasimbura baze bakine. Nibaza ko nta cyuho gikomeye kizabaho ku ruhande rw'ikipe ya APR FC, cyane ko amafaranga ya APR FC akenshi biyafite. Ari nako rero tubashimira mwese mwakurikiranye uno mukino, ndetse no kuri mwese mwakurikiranye rino rushanwa muri rusange, tubabwira tunabifuriza nanone umunsi mwiza w'intwari.